uvuzeho amagambo abantu bamwe yabavugishije ndetse n'umunyamakuru wamubazaga nako ntago ari umunyamakuru, pasiteri wamubazaga. Pasiteri we waganiraga na Pastor Claude. Pasiteri Claude wamubazaga. Ariko yani bwana kuri ibintu bya Pastor Claude mubikura. Urabirwanira iki nimba yita pastor? Kwabyiyita. Nanjye nitwaga Pastor G kandi nta wigeze abimburanya. Niba yiyemera ko ari pasiteri urabishaka iki? Ashaka yita potre. Ubundi wa mugani uhatega amatwi mukambwira nkumva. Hari katigeze arwanira kubera pasiteri urarwana n'iki? Ubundi ndarwana n'iki nacecetse nkumva. Komeza rataduga ku ijambo. Yarabazaga mu bibazo yabazaga ntari buze kugarukamo cyane, ariko yarabazaga ati bwana Magashi ko bavuga yuko ngo RIB itagufunga ngo ibyo wakora byose ngo abantu ngo bagiye ngo bakureka ngo bigafata ubusa, urabivuga iki? Wowe uwabazwaga arasubiza yitonze ati ubwo nuko abajya kundegayo babandeza ubusa nyine wenda ibintu ntibifatike. Ariko ageze kuri iryo zina rya Nkundineza Jeanpaul, mwibuka amagambo yamuvuzeho atuma umubare wese wahagarara mu mwanya wa Jeanpaul ashobora kumva atishimye. Yari ikimenamutima. Bituma urumva, bituma Jeanpaul yarabanje araceceka. Araceceka ku munsi w'ejo nibwo yiteretse. Ejo hashize ubanza yarabanje kujya ku rukuta rwa X ahari nubwo ibintu hari bugira icyo bivugaho, ariko yagiye ku rukuta atabaza inzego turashaka kurengana. Niba ubutabera bureba abantu mu buryo bungana, abantu bakajya imbere y'amategeko, rwose nimugira icyo mukora. Mwiriwe neza, mwiriwe. Ndasaba RIB niba koko abantu bose bareshya uyu mugabo akurikiranwe nk'uko n'abandi bose bakurikiranwa, amaze igihe kinini anyibasira, ariko noneho yarengereye cyane. Nkeneye ubutabera nanjye. Ataginga Murangira Thierry uvugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, ataginga minisitiri w'urubyiruko n'ubuhanzi, ataginga ubushinjacyaha bukuru bwa Repubulika ndetse na minisitiri w'ubutabera, akaba n'intumwa nkuru ya leta. Nyuma yaho rero yari yagiye no gutanga ikirego. Ntabwo yaregeye kuri ntuza gusa, ntabwo yaregeye kuri Twitter gusa. Yego, kuko nkangaha ni nko gutanga umugabo wo kuvuga ngo, kandi nusoma neza buriya muri iyi tweet uravuga ngo niba koko harimo akantu ko gushidikanya, hazamo akantu ko gushidikanya ushingiye kuri ibyo ngibyo. Ni nko kubwira urwego ngo aha hantu nihatagira igikorwa, bya bintu bivugwa yuko abantu bangana imbere y'amategeko biraba atari byo. Niba koko uko bivugwa uko byanditse abantu barishye. Urumva mu kirego rero yijyaniye kuri RIB. Urumva Nkundineza arivuga wo muri Runyinya rwose mu kagari ka Rugarama, umurenge wa Nyamirambo muri Nyarugenge. Aravuga ati bya mugabo ni na mukuru ndanduta birambuye rwose. Nka hariya wakabaye uhahisha ari amakuru y'intuza, ni amakuru adakwiriye kujya kara, ariko we yabyishyiriyeho nawe, ariko ntabwo ari byiza. Niyo yaba yarabyikoreye ariko yarabyisohoreye kandi n'umunyamakuru. Yego, yandikiye umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, aravuga ati ndatanga ikirego nyakubahwa, mu busanzwe ndi umunyamakuru wigenga, nkaba mfite umugore twasezeranye byemewe n'amategeko, tukaba dufite n'umwana, hanyuma nibasiriwe mu ruhame n'uwitwa Ruzirampuhwe Yosefu alias Magashi. Shyiraho na telefoni ze na ziri ushaka wazihisha, hakoreshejwe YouTube channel, aho yanyibasiye bikomeye aranyandagaza, aransebya agamije kunsenyera urugo no kwangiza isura yanjye muri rubanda, aho yavuze ko nsambana na Ingabire Victoire kandi yabyiboneye. Kuba yarabyiboneye yarabivuze ra
mu majwi yarabihamyaga nyine, yavugaga ko bibaho ndetse ko n'ibyo ari gukora ari gushotora inzego kugira ngo afungwe amusange muri gereza. Abantu bakanibaza niba muri gereza ibintu nka biriya byaberayo hagati y'abantu batandukanyije ibitsina, undi nawe akavuga ko atabizi, ariko uburyo yabivugaga nk'ubizi cyangwa uwemera ko ari byo biba, ariko ntiyatangaga ibimenyetso byo kuvuga ko yabyiboneye, nyine ntiyasobanuye uburyo yabimenye. Mu kirego cye rero aravuga ati icyankomerekeje kurutaho ni ukuntu yavuze ko ndi umuvugizi wa FDLR, nkaba interahamwe, nkaba umuvugizi w'interahamwe, ndetse akavuga ko ndi umuvugizi w'ibigarasha. Rero kuvuga ko mvugira FDLR, uyu akaba ari umutwe washyizwe ku rutonde na ONU nk'umutwe w'iterabwoba, kandi abawugize akaba ari bo bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, ndetse bakaba banagifite umugambi wo gukomeza guhungabanya umutekano n'ituze by'abanyarwanda, akanyita umuvugizi w'ibigarasha. Nabo bakaba abantu basebya kandi barwanya nyakubahwa perezida wa repubulika n'abo bafatanyije bose, ukongeraho kunyita interahamwe n'umuvugizi wazo, n'amateka mabi zagize mu gukora jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ibi byose yabikoze bigamije kunyangisha abanyarwanda, kunsebya no kunsenyera urugo. Rero mpuza n'amatsinda agamije kubagirira banzi bari uyifite igice mu kanya n'igice kindi uragifite, kugirira n'abanyarwanda n'abirirwa basebya nyakubahwa perezida wacu nkunda, byarampungabanyije cyane, bityo akaba akwiye kubiryozwa kandi mu buryo bufatika. Dore ibyo yatangaje abantu bamaze kureba ikiganiro yakoze, ashyiraho amalinki. Ikiganiro cyanyuze ku muyoboro wa YouTube wa MAGASHI, ikiganiro kimaze kurebwa n'abantu 28,000. Icyanyuze ku muyoboro wa YouTube Impanuro TV cyo kimaze kurebwa ngo n'abantu 94,000. Ubwo n'igihe ariko yaregaga wabona byaranarenze, byararenze. Hanyuma n'ikindi cyanyuze ku muyoboro wa YouTube Ikaze TV, iki kiganiro kimaze kurebwa n'abantu 37,000 Ikaze TV ni kwa Pastor Claude. Yego, izi ni ingero zimwe ntanze zigaragaza ingaruka mbi ibyatangajwe na Ruzirampuhwe Joseph alias Magashi biri kugiraho. Nshingire rero kuri ibi nagaragaje haruguru, mbandikiye mbasaba ko hatangizwa ikurikirana cyaha kuri ibi bikorwa nakorewe na alias Magashi, kugira ngo abiryozwe, nanjye mpabwe ubutabera, nanahabwe ubutabera. Ndabashimiye. Ibi bintu rero ni ibintu nyine bimaze kuba too much. Izi ntambara zo ku mbuga nkoranyambaga, abashinjanya kwanga ubuyobozi bw'igihugu, kwanga igihugu, kuba ibigarasha, gukorana n'ibigarasha. Nk'ubu ikintu kibabaje malgré ko ibintu umuvandimwe Nkundineza Jeanpaul avuga bikomeye, avuga ko yahotewe, ariko ubu nanjye mba mise nkurura video nawe abwira Gasuku ko ari umwana w'abasederi, ko amwibutsa abasore bo mu nterahamwe b'abakombozi birukaga n'imihoro n'ubuhiri, nibyo bari kiyamubonye ariyo shusho amubonamo. Amashusho ndayibuka Nkundineza, ariko igihari hano gupfa ni inshuti yanjye, igihari hano neutralité nibyo bituranga ngaha, bitewe n'iby'umwuga dusaba. Yego, uwo yavugaga ari mu b'imbere mu bazi kuganira muri urwo rurimi. Yego, urumva abo rero niba biyemereye ko nyir'urwo bo ari bashobora kuba baraniyunze nyuma baje kujya baganira, ariko ntibikuraho ko yaranamutumiye ibyo bintu tubyibuka ko byabayeho. Yego, icyo navugaga ni uko byagenda kose inkota nimbi, uwo yamenera amaraso uwo ari we wese ntikikarya abandi ngo cyo nibakirya kisharirize. Niyo mvuga ibihari. Abantu nibareke character assassinations bakorera ku mbuga nkoranyambaga, nibareke kwicana ngo bazavuga ibintu bibi ku bandi, agutuke akugana. Reka nkwanze weje atake. Jean Paul yatatse kuko ababaye agana inzego. Uwundi wabwiwe gutyo niba ataragana inzego ushobora gusanga bitaramubabaje. Uhivuga rero ngo kirarya abandi bajya kukirya kikishaririza. Nabyemeye pa. None urumva icyo gitwenge urengeje.
aya ni ukwishimira ko bwa gusaba mbere ngo tugarure amajwi no kwishimira ko bwa mbere ntabwo buyagarure rwose ariko bwana Jean Paul niba nawe hari aho ujya ukora character assassination nawe wirebeho wasanga nyine ubwo bigiye kuregerwa RIB nako byaregewe RIB we yagejeje ikirego urumva RIB irakora akazi kayo ko kugeza ibyaha RIB irakora akazi kayo cyangwa se bahuze mukore mediation niba mubishaka nibyo byaba ari byiza urumva kugira ngo hatabamo n'akantu ko kugira ngo nanjye I can prefer mediation muri cases nk'izi ariko hakenewe ikintu kinini kandi gifite imbaraga gikorwa kuri izi ntambara zo ku mbuga nkoranyambaga hari izindi nzego ariko nababwiye impungenge mfite ko abantu bazatangira kujya biha ubutabera muri ibi bintu ntituraba mbere gusa mu biganiro bya siporo ntituraba mbere gusa mu busesenguzi BNB Kigali FM turi imbere y'abandi mu kukugezaho amakuru yizewe Chayimani w'umudugudu akaba yaje kubereka inzira naho banyuze bakora urugo bakamusanga mu gikari barangije kumwigira yaratwigishije nta mpuhwe twashyizemo natwe iyo bamuduha twari kwikorera akana kamukurikira